tuje gushimira Imana yabahuje. Tuguhaye ikaze mu muryango wacu, dore abusanze twese turagukunda, tukwifurije kubyara ugaheka, amahoro amahoro n'imigisha bibasenderezweho ibihe byose. Bana bacu nimuzirare, inzira mutangiye ni ndende, ariko muzisunga Uwiteka, azabashoboza azabayobora muri byose. Mbega umunezero Imana ibaremeye, twese dufatanije gushimira Imana yabahuje. Ubuzima bushya mutangiye none, bubabera itangiriro ry'umunezero, umugisha amahoro bizahore mu rugo rwanyu. Imana ishobora byose, Imana ihoraho, turagushimira umugambi wawe mwiza ku mugaragu n'umuja wawe usohoje uyu munsi, icyubahiro n'ikibi cyawe. Reka ubweze urugo wese, umugaragu n'umuja wawe wese bagirwe neza nawe, kandi abaje bose babagana babaherekeje babafasha mu bukwe, ubaha umugisha uhereye none kugeza n'ibihe byose. Amen. Mwicaye Imana ibamugisha. Turebe ababyeyi bareze Porodeta baramutse bari hano, bazamura ibiganza hejuru. Imana ishimwe cyane, nabo n'ubwo kandi barasobanutse mu Imana amashyi. Reka twakire pare na marine bahaguruke basoza itorero. Imana ishimwe cyane. Abo mu muryango wa Porodeta turabakiriye mwese, ntabahagurukije kugira ngo ducunguze uburyo umwete, kandi abo mu muryango wa Vedasi namwe turabakiriye mwese, kandi muri uyu muryango wa Porodeta reka turebe musaza we uri buze gutanga umugeni niba yageze hano. Musaza wa Porodeta wakoze cyane, Imana iguhe umugisha, wigire hano hafi ari inyuma ya pare, gira hariya kugira ngo byihute. Bafite donere n'abagariso donere mwese turabakiriye, Imana ibambe umugisha. Haleluya.
ntabwo ndibuze gufata umwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana, ariko ndagira ngo abagabo n'abagore muri hano bibutse ibintu bitatu abagabo bakunda ku bagore n'ikintu kimwe abagore bakunda ku bagabo. Iyo uri umugore ushaka kubaka urugo, Korodeta uyumve ngo uhanure mwana wa mama, ntabwo tugiye gufata umwanya wo kubwiriza. Iyo uri umugore ushaka kubaka urugo, ikintu cya mbere kigushoboza ni ukubaha umugabo. Ibyo bijya bituma abagore benshi bananirwa, kubaha abagabo bikabananira. Korodeta rero Vedasti uzamwubahe, igihe yinjiye nushaka ujutera n'amasari uyapige, ariko umuti perezida wa repubulika yinjiye mu rugo rwe. Abagore batazi ko batwara ari abaperezida mu gihugu cyabo cy'urugo rwabo, iyo utabizi, iyo utabisobanukiwe, urugo rurakunanira. Benshi bamara gushaka akicaza yombi, akajya inkoko, akajya ifi, akagira ngo byamuye hafi, n'amajoro yaraye avuga ngo mana n'umugabo nzagushima, akabyibagirwa, yarangiza agafata umugabo we na musaza we. Korodeta ntukazamufate Vedasti na musaza we. Icya kabiri, iyo uri umugore ushaka kubaka urugo, kugira ngo urugo rugende neza, ni ukugaburira umugabo akajya agahaha. Iyo tuvuze guhaha ntabwo ari ugusarura isafuriya yose, oya, ni ukumanza. Pawulo yabivuze neza mu Rwanda yandikiye Abefeso ngo muri iryo joro mushakashake mumenye ibyo umwami ashima. Byari ijoro ry'ubukwe, ariko ashyiraho n'ibintu biri bisigaye mu byo abantu bakunda. Ni ukuvuga iyo uri umugore ukamenya ibyo umugabo akunda, ugashobora kubiteka, ukabimugaburira neza muri cya cyubahiro cye, akajya agahaga, umugabo ahinduka ikiyemwe ahinduka umugabo. None se ikinyabiziga kitanyoye esanse cyangwa amazitu wagishyira mu muhanda kikagenda. Iyo umugabo yariye agahaga, Korodeta uyumve, iyo ageze mu gitanda afata vore yashyira mu kontake, ikinyabiziga kikaka, atiriwe amavuta aba yinjiye mu mapiyesi yose y'ikinyabiziga. Nushobora kugaburira Vedasti, birashoboka ko iwanyu mwajyaga ubugari n'isosi. Vedasti yari musanze, arafata ibiraya gatatu kazahana. Uragomba kwigaruka ibyo Vedasti akunda. Iyo umugore yabishoboye kugaburira umugabo akajya agahaga, byose birebera. Umugabo yatsa ikinyabiziga, yakwatsa tagisi ikagenda, yatera rivanze ikajyamo adakoze ibikomeye, yahindura vora ikihuta vuba vuba. Iyo uri umugore ntugaburire umugabo ngo ahaga, ntabwo umugabo aba ari umugabo biraha. Cya gatatu, reka nihute, umugabo ntabwo apfa kuyatindaho, ni isuku. Mu byo mukora byose isuku hose. Reka mvuge ikintu kimwe, ibanga ku bagabo bakoresha ku bagore kugira ngo bubake urugo. Nanjye nararikoresheje imyaka 20 irashize, bituma umugore wanjye yubaha, bigatuma umugore wanjye atamwita n'ubwo ntarariyo ngiyo. Iyo uri umugabo ugashobora gukunda umugore, n'umugore akabibona ko umukunda, byose bireba. Sinjye wahera n'umutima bahaga. Reka mpamagare Vedasti igere hino na Korodeta igere hino. Igitabo cy'amasengesho ku rupapuro rw'181. Bakundwa cyane, duteraniye hano imbere y'Imana n'imbere y'iri teraniro gufatanisha umugabo n'umugeni gushyingirwa kwera. Uwo mubano n'uw'icyubahiro wategetswe n'Imana, abantu batarakora icyaha, werekana gufatana kwa Kristo n'itoro ryo mu buryo bw'umwuka. Kandi uwo mubano wera Kristo yarawushimisha, wubahisha kubayo kwe, ubwo yatahaga ubukwe bw'i Kana y'i Galilaya agakora igitangaza cye cya mbere. Kandi Pawulo yawushimiye ko ari uwo kubahwa n'abantu bose. Nicyo gituma ari nta muntu ukwiriye kubikora biturungukiye cyangwa atigira inama neza, cyangwa bitewe n'irari ry'umubiri nk'uko inyamaswa zitagira ubwenge zigenza, aho ukabikora yitonze yigira inama neza, yirinda yubaha Imana kandi atekereza icyatumye umubano wera utegekwa. Uyu mubano ikintu cya mbere wategekewe kubyara abana ngo batuze ingeso nziza zo kubaha Imana no gushimisha izina ryayo. Cya kabiri, uyu mubano wategekewe urinda abantu icyaha cy'ubusambanyi, ahubwo bashyingiranwe bahora ari ingingo z'umubiri wa Kristo zitandukanye. Cya gatatu, uyu mubano wategekewe kugira ngo bombi babane bafatanije, bari mu mibabaro uko bakwiye gutindirana, bari mu mahoro cyangwa bari mu byago. Nuko rero aba bantu bombi bazanye uko gufata n'uko gushyingirwa
gushingirwa kwera nicyo gitumye niba hari umuntu muri iri teraniro uzi impamvu yatuma Vedasi na Korodeta badasezerana badashingirwa, nayivuge nonaha, niyanga kuyivuga uhereye nonaha waracecetse kugeza iteka ryose. Hari uwaba arimo? Nimba ari nawe ubigaragaze gukomera Imana amashyi. Vedasi na Korodeta mwumvise muri iri teraniro ko nta muntu ubonetse watuma haboneka impamvu, ariko muzi ko nanone mu itorero dusezerana rimwe gusa kandi tugasezerana urukundo no kubana akaramata. Birashoboka rero kuba haba hari impamvu yatuma namwe uyu munsi tubashingira ariko ntimusezerane cyangwa se ntimugire amasezerano. Ndabahugura mwembi rero kuko iki ari igihango mugiye kugirana n'Imana namwe ubwanyu, kandi ndabihanangiriza kuko muzi yuko ibi byose muzayozwa n'uwamuzi w'amateka uteye ubwoba, ibisho mu mutima yose bizahishurwa. Niba hari ubuzima bibabuza gufatanya nk'uko amategeko yemera, nayivuge nonaha hagati muri mwe ko mukwiriye kumenya neza uburyo yuko abafatanije mu ijambo ry'Imana ritemera n'abafatanije n'Imana kandi gushingirwa akaboko bakomeranye n'amategeko. Ndakubaza Vedasi, ese hari impamvu yatuma udasezerana na Korodeta? Korodeta hari impamvu yatuma udasezerana na Vedasi? Korodeta ariko umutima wari utangiye gutera urutekereza ko Vedasi arabyara. Ukomere Imana amashyi bantu b'Imana. Mwirinde nubwo bwakeye bataza kubakamera ugasasanga mu bukwe mwari murakaye, Vedasi akagira ngo mwari mwamurakariye. Nubwo inzara yawe ibarimo ariko mugerageze kwishima. Vedasi rero ndakubaza, wemeye umugeni ko umugore wawe ushingiwe umubano w'umuntu wabashingiwe mu gitego cy'Imana, uzajya umukunda mukuyakuya kandi muri nari buzima cyangwa arwaye, kandi uzareka abandi bagore bose ubane na Iradukunda Korodeta iminsi yose muzamara mu kirombe. Nishimwe nawe Iradukunda Korodeta, wemeye uyu mugabo Nkurunziza Vedasi ko umugabo wawe mushingirane mu mubano wawe washingiwe mu gitego cy'Imana, uzajya umwumvira umukoro umukunda umwubaha, kandi uzajya umurinda ari buzima cyangwa arwaye, kandi uzareka abandi bagabo bose ubane na Nkurunziza Vedasi iminsi yose muzamara mu kirombe. Nishimwe mukomere Imana amashyi bose. Musaza wa Korodeta yigire hino. Aya masezerano no kurahira ubuze urwego rutini ushobora kurahira. Reka twumve Korodeta. Meri Imana amashyi. Umbishinga ushizemo
kwambarana kugira ngo zo mu gifu zeze kugira ngo zibabere urwibutso rw'iteka ryose mu rukundo barahirana ndetse bagasezerana ngo babanye bakundana bereye ubuzima bw'ibihe byose. Amen. Reka marene yereke umukobwa wabo aho yambarira impeta. Wasaguye iriya myenda ya polisi manzu ubitekerezeho neza utavuga ngo byose atari byose byose bivuze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana. Amen. Tumere Imana amashyi. Mwereka ahantu yambaye impeta rwose. Musaza w'uyu mukobwa twatwenda tugufiya tw'abakobwa nako mutuzanye mu byambaro bose yadutanze uramenye mutaja kutugabira babana n'uba mu midugudu byose si byose urodeta inakimusize byose nazamuko yari yoroye mutazisuzugura kuko ari ngombwa nazo sizi abyumvishe rwose. Kandi murinzi w'abantu bose uyu munsi turagushimira yuko ari wowe utanga umuntu bwose bw'umwuka kandi ko ari wowe mu bugingo buhoraho. Nuko Nyagasani turakwinginze wohereze umugisha wawe uyu mugabo n'uyu mugore abo gusabira umugisha mu izina ryawe kugira ngo ubwo Isaka na Rebeka babanaga batava mu isezerano aba ariko no mu bwoko bwawe bana busoza indahiro burahiye umunsi n'isezerano basezeranye. Nyagasani imiti itanzwe kandi kwemerwa niwe kimenyetso kandi umugabo wo kubihamya aje babana iteka bagitanye urukundo n'amahoro yaboneye rwose bakurikiza amategeko yawe yera bisabwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Imana yagerageje hamwe n'akagira umuntu batandukanya nk'uko Nkurunziza Bedasi ndetse na Iradukunda Orodeda bahuje umutima ngo bashinzwe gushingirwa kwera kandi bahamisha imbere y'Imana n'imbere yayo bagasezerana batyo kandi bakabyerekananisha gutanga impeta no kuyakira no gufatana mu ntoki. Icyo gitumye mvuga nti aba umugabo n'umugore bashingiwe bivuze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera wese mutugire ngo ni amen. Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, uhebwe umugaragu wawe n'umugisha wawe umugisha uri mu mitima yawe imbuto zizana ubugingo budashira kugira ngo ibyo wazigamije ijambo ryawe bizabagirire akamaro kandi Nyagasani babisohoreshe ibyo bakora. Mwami wacu barebana imbabazi uri mu ijuru baho umugisha kandi uguhaye Aburahamu na Sara umugisha ukabanezeza cyane ariko wemera ko uyu mugaragu wawe n'umugisha wawe kugira ngo bitondere ibyo ushaka bari barindwa n'amaboko yawe bakomeze gukundwa nawe iminsi yose bazamara bakiriho. Isabwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Imana ishobora byose mbere yaremye ba sogokuruza Adamu na Eva irabeza baganishiriza hamwe gushingirwa niyo isuke muri wowe umuntu bwawe busesekaye. Iyo Mana isuke kuri mwe umuntu bwawe busesekaye ibeze baho umugisha kugira ngo ibyo mukoresha imibiri n'imitima yanyu binezeze kandi mubane gukundana urukundo rwera iminsi yose muzabana mukiriho. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Reka duhamagare Pari na Marene baze dufatikanye gusengera aba bantu. Imana ihambaye
turagushimye kuko uyu mwanya wo gufatanya aba bombi kugira ngo babe umugore n'umugabo kandi mu bumwe bwa Kristo. Reka babahe imbaraga, babahe gukomera, babahe ibyiza byose wabateguriye. Reka usohoze umugambi wawe mwiza ku buzima bwabo. Reka tubifurize kugira abahungu n'abakobwa, kandi tubifurije kugira umugisha wo kugira urugo rwiza rurimo amahoro n'urukundo, rurimo umutekano, rurimo gushyira hamwe, kandi urugo rwabo twatuye umugisha wo kutaburiza bajya no kwakiriza abashyitsi, kandi ukomeza kubaha imbaraga zawe. Tukiri muri uyu mwanya Satani ajya yanga ingo zigitangira, twirukanye umwuka mubi w'abadayimoni, twirukanye gukora kwa Satani. Imyuka yose tuyifashe imbere mu izina rya Kristo. Twatuye kugirirwa neza nawe, twatuye umugisha kuri aba bana Vedasta na Claudette kugira ngo bagitangirire umushinga w'urugo. Reka bagire amahoro, bagire umudendezo, be kugira urugo rubi wo kubabara, kuvuga nabi. Reka buzuze umwuka wawe wera mu izina rya Kristo umwami wacu, amen. Akoze cyane gusubira mu myanya yanyu, kandi dusabe Vedasi yerekana umugeni we. Turishimye
gushima ko Vedasta na Claudette bakoze ibirori byabo kandi bakabashoje umugambi wawe ku buzima bwabo. Urakoze ko kuri Imana ishobora byose. Tanga umugisha kuri buri muntu wese warambuye ibiganza bye kandi umuzuze imbaraga zawe mu izina rya Kristo umwami wacu. Kandi amahoro yawe utanga ruteye umuntu wese yibwira reka rero n'imitima yacu no kumenya Imana. Umugisha w'Imana Data n'Imana Umwuka Wera reka umugisha ugende kuri buri muntu wese wateranye waje gushyigikira aba bana. Umugisha w'Imana ugendane natwe none n'iteka ryose mu izina rya Kristo amen. Ujyana amahoro ya Kristo. Korali ushimira Imana yabahuje. tuguhaye ikaze mu muryango wacu, dore abusanze twese turagukunda, tukwifurije kubyara ugaheka, amahoro amahoro n'imigisha bibasenderezweho ibihe byose. Bana bacu nimuzirare inzira mutangiye ndende, ariko muzisunga Uwiteka, azabashoboza azabayobora muri byose. Ubuzima bushya mutangiye none bubabera itangiriro ry'umunezero, umugisha amahoro bizahore mu rugo rwanyu.
Mana nziza kandi Mana ishobora byose ishyirwa rwacu Yesu Kristo kandi Mana yo kwizerwa tugushimye kubw'uyu mwanya tugushimye bwo kurinda ubukwe n'ubugeni bakabageza ahangaha amahoro tugukomeye amashyi kandi ababyeyi bakuvugirije impundu twese nk'abaranijwe muri ubu bukwe ababyeyi n'abana ngaho natwe buri kintu cyose kigiye kubera aha twizera Kristo umwami wacu amen. Ati nta kintu tutazafatanya buri kimwe cyose twarakemeranyijeho niyo mpamvu no gucana ikibiriti tuzajya dufata ndibyo bavuze ko ari ngombwa ko ushyiramo Vedasti muze kunyemerera sabe marene achakaboji yicarire marene reka sabe pare nawe uce bugufi. Vedasti yemerera ufata akaboko madamu wawe mugire gutya musuhuze imiryango yombi mubabwira ati mwagize neza kudushyigikira, ati mwagize neza kubana natwe, mwagize neza no kuri twabonye, niyo mpamvu natwe igihe muzajya mudushaka muzajya mutubona. Ngaho nyemerera wongere mwakire ibirahure byanyu. Mubanze mugere gutya ati ku buzima bwacu. Cheers, cheers. Wow, mwabamera amashyi kagira Imana mwe. Ngaho iyo foto cameraman arayikeneye, ariko mugerageze mubikore muri romantic. Ubu ngubu rwose nta kibazo,
rwose mubikore munezerewe kandi nta mutima mubi. Vedaste ariko gerageza wikwendeka ariko se uburyo bugeze mu rugo rwacu, ubwo twageraga iwanyu mwaratwakiriye, muratugaburira, turarya turanywa turishima, ndetse muduha n'umugeni. Turabakiriye urugo rwa Misago Yafeti, ikaze ni amahoro, muhane Imana, murye munywe mwishime mubyine munezerwe, murare mushaka muzageza n'ejo bundi. Ibyiza iwacu birahari. Tunaramukanye ntabwo duherukana. agera hino nanjye gusangira ariko nagusanze wawe hanyuma ubwo n'ubyawe ndetse gusukuze neza. Rero bakiriye murakoze somero ushimota hano mbere iwanyu uri gusoma ndaza gutsirika icyaka cyane ko gitarira cyo ariko ndabizi bagitse rwose. ubuzima bwacu soboneza n'umuco ariko muzikwenga ye ingengo yanyu yacu Ibyo tuba twiteguye abashyitsi, ariko ubundi natwe nizo tubaho. ikanongera Bwongeresha ageze iwanyu murakoze reka nanjye bidore by'ubugwere bwanyabyo bakwakire wicare ugwe neza. Oh
reka amasaranga y'urwicaye gatoya umunota umwe mutegura indirimbo iri mu bwiza bw'Imana ku buryo buri muntu wese mubona nyeganyega. Joseph umuryango umubyeyi Sabiye umuryango wa Joseph ubashimiye urubanza rwari rubanza rutadusigarije tweretse ko ibyo umubyeyi yatubwiye atatubeshye yatubwiye ko abagiye abahize abayiyugariro kandi atubwira ko abagiye abasirikisha isano atubwira ko muri ejo nziza z'akazi tuzaba tuzirikana icyo tumariye. Turi umuryango ufite inkomoko urabona ko nari jyenyine kumwe n'abasaza b'imisoro miremure ndi kumwe n'abagirajyana muri Yeresi abari hambavu yanjye bavuga ko turi umuryango ufite inkomoko mu ntara enye dukomotse mu ntara y'Uburengerazuba mu turere 30 dukomotse mu karere ka Rutsiro mu mirenge 116 dukomotse mu murenge wa Manihira utugari 2188 dukomotse mu kagari ka Kugera hanyuma imidugudu 10,837 dukomotse mu mudugudu wa Muyere. Bakenera ku mbuto muntu muza kudusaba umwana w'umukobwa witwa Ndagukunda Claudette musanga umukobwa turamufite hanyuma tukabaza amarembo dufite tukavuga ko tugira amarembo y'inyambo tukagira amarembo y'abagaragu tukagira amarembo y'abageni hanyuma gusaba irembo ry'umugeni turaribaha n'umugoroba hanyuma kandi duhana gahunda ko mutazaba basendakazi ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa 6 mudutumaho baratubwira ngo murashaka kuza kutunamaname turebe ko umwana twamukura mu kirambi kugira ngo atahatina bikamutera kugumirwa muraza turabagugururira tubamenyera byose byari bikwiye mudusaba umugeni tubabaza ibintu by'umusore mugiye gusabira umugeni mutubwira ko umusore mugiye gusabira umugeni yabasanze mwihitira mwiziriza umuhondo w'isuka akingutse ku nkiko acyuhisha asanga mushengeye intama hanyuma tubabajije ibyo muratubwira ko umusore yanyoye inka ariko ntiyazimenyurira azimenyera mpore mutubwira ko ari umwana wagiriye urweya amenya guca amaraka agize abatunganya bavuze kongera kugira ngo niyo ikirara yimugere ikigoshye hanyuma tukomeza kumva ibisigo by'uwo mugabo ndetse n'ibigwi byiwe uratubwira ko kuri mwere kucyura guhorwa cyane akaba icyotero cy'abatabazi ngo nirutagambirira guhora akaba icyegera cy'umwana batubwiye ko umwana avutse mwamwisengera dukunda ariko ateye ishoti imana basigiye umusaraba mumwita Vedaste turabyumva turabashimira hanyuma kandi kuko twabasabye kudukwera kujya mu rwuri kuzana inyana 8 zirarifizi mu mahembe turazishingira gukemura ikibindi cyitwa ikizendeko murakiza icyo gihe cyaje mu muryango iwacu cyabuyemo abasore b'ibizira bashobora kuremerera umushishi ndetse na ba nyirasenge twemeranya ko ku itariki 3 z'ukwezi kwa 6
masaha nk'aya ngaya nzaguhitira umugeni nakwemereye. None mubyeyi François, turi hano kugira ngo dusohoze ubutumwa uko abagabo baravuze ngo dusohoze ubutumwa bw'abamutumye. Imana iguhe umugisha. Ndaza gusaba Claudette ngaho hindukira. Jya tufata nanjye mfata. Kabanza nigeze gushimira. Kabigire rero arimo gushyikiza Claudette. Muryango wa Joseph ndagira ngo bashimire François, uyu mugabo n'imfura. Izo mwabaye ntabwo yazimereye ubengera. Ntabwo yazimereye ubengera, yazimerukana kugira ngo akabano yarambukanye mu rutsiro. Ikimenyimenyi Claudette yaje asaba uze nguyu Claudette waje usaba. Ntabwo nakubwira byinshi uretse gato. Ntabwo nakubwira byinshi ubu mubyeyi. Sijya kugira ngo twaramusize turamusingiriza nawe ntabwo bayeho nabi. Inka yabyaye muki irangije ibintu umushumba ngo hajya harahaga nguyu Claudette wawe ibintu byimenyere. Mukeke twigendere. Umuryango mugari waje uturutse kwa Dirigora, ndabashimiye cyane. Urakoze cyane. Aje mumbekeye none mugende mwamushyikirije bishimye cyane. Barangira ngo mwese mwamubonye umuryango wanjye. Uyu watumye Vedaste ava mu Kamonyi akagenda agaca Gitarama akajya akatazamururiro agataha i Rutsiro. None dore uyu uwo yakunze bamutuzanye mu muryango wacu baramuduhaye. Urumva yuko umwana wacu ntabwo yagendeye gusa. Vedaste rero washyikira umugore wawe gera hejuru uze murebe. Turabashimiye cyane. Maze rero Anastase ntabwo nakuburanira. Maze Anastase ndakumva icyo ngiye kugushimira ntabwo wambikuriye bakumera amashyi utabikuriye. Twaje muri Rutsiro dushaka Claudette, dukunda Claudette, ntabwo twashakaga Mukamusoni. None ko waduhaye Claudette turagushimiye cyane. Kandi wibuke igihe twazaga iwawe tuje gufata irembo hari ibyo twasezeranye. Ibyo twasezeranye uko nakubwiye ko umuryango uko ayafite turi ba rutabeshya, kandi ibyo tuvuze ko tubihagararaho. Turavuga ngo dufashe irembo, iyo twugariye ntawe uza kutwunguruza uretse umuntu uje akomanga yaje arambona turamufungura. Wari ubizi. Rero twaragusezeranyije ko umwana wawe dusanze ameze neza, ari nayo mpamvu twaje kumureba. Iwacu rero tumeze neza, dufite inka mwarazibonye, dufite ibirayi turahinga, dufite ibishyimbo, dufite ingano, yewe dufite ibintu byinshi turabatuzi. Maze rero ugende uza gutaha amahoro, umwana wawe umusize mu rugo iwawe. Neza kandi neza. Reka nsabe mushiki wanjye imbere guza korali muri stade. Ese umuntu yakwiga ngo bigenze kwa kundi. Utyo dore nuko nguko mugiye muzajya mwamukira urukundo rugishyushye, nuko nguko muzajya mubigenza
mu gihe babebi bataraza nubwo nguko muzajya mukomeza reka babakire reka bedasita reka babakire ntacyo bitwaye reka gifite impano mwe muzifata ubu rero muri aka kanya tugiye kubikora twihuse tugiye gutaha kure uza gutaha atavuze yihangane mu buryo bwo kugira ngo dutahe kare namwe mubakorera mu ngata ubundi perezida twishimire kandi gukomeza kwibaha ugize neza mubyeyi reka nsabe mama Claudette na papa Claudette muzaturambirwe kuko turabishimira kandi tubakunda tuzakomeza uzazimana gusa tubara murakoze mugize neza ababyeyi reka saba ababyeyi ba Vedasiteri ati mwagize neza mwaritanze madamu pare ntabwo araboneka tebuka nyamuneka pare yanze kwakira impano utaraza ayifashe wenyine ngo yagera y'agahanwa
mwakoze cyane rwose mukoresheje igihe neza nk'abantu bize naho mufata ifoto imwe rwose mutambuka neguse murama wa project DJ mukorere neza ibikora murama wa project urakoze cyane muramo wa project gutanga impano umuryango w'Imana utagowe gutanga impano ibi byabaye kadashimira Claudette na Pedeste bakundanye uyu munsi mwaramutse neza habaye hano Marene nawe akeneye gutanga impano barumuna ba Pedeste maze mugatanga impano yanyu Mundra dusaba kuko n'umugenzi asore mu gihe bahindura hanyuma bameze kuganiriza uzabe François na Claudette basubire mu buziko hanyuma nanjye bameze kuganiriza turasaba Claudette na François basubire mu buziko hanyuma nanjye bameze kuganiriza umusaza turabasaba kugira ngo basubire mu buziko ndavuga bakanga badagishoboye kugenda barimo n'umubyeyi Geregora baradutegereje kugira ngo tubabwire amagenzo n'amajya y'urugendo twakoze ejo cyangwa ejobundi bakenera kumusura n'ahari ni byiza kugeza mubakiye umwana kugira ngo nibaza batazayoboza hanyuma kandi nyuma ya kuraza kuza kugendera nsimbuke nk'umusore batumye yo kubara amacumu ndagushimiye murakoze Swali kubwa ariko rero biza tukigamana
bibaye byiza rero twagumanye ariko kubera ko ntabwo tubika tukaba ugomba kutubika wihangane gato hano izina ryari bihari wagize barimo baguye bagakora imyenda witwaje kugira ngo utaza kugura n'ubugere nongera bamushimire kubera ko iyo byiza ukoreye umuryango wa Yafeti ni ibintu byiza cyane Imana imuhigisha iwacu dufite abandi bahungu ntabwo twazanye mwakimugisha gukomera Imana amashyi twamugisha aho kwaza tukawusubiza inyuma abanongera gusaba umuryango wa Yafeti kugira ngo mwongere mwiza amashyi y'impundu dushimire uyu muryango uduhaye nyakubahwa rero Gasitazi yakagakoni ndubuze kwitwaza ushobora kugera hirya ukaza kugira inyota ugize inyota usomaho imperekeza nanone bagenda bigera mugeze mu rugo bagiye gusomaho bishimye muzi ko kwa Nyarigora bigeze kugerayo nagezeyo bose bakunda abageni nasanze byose bihari ubwo rero ndagushimiye cyane kandi na Sitazi impamvu ndi kugushimira nakubwiye ko nageze iwawe kubera gukurikirana umukobwa mwiza wari uhari ariyo mpamvu umuhungu wanjye yabwiye ati papa nubwo tugiye nubwo agiye hariya mfite icyo nakurikiye nahabonye umukobwa mwiza barahageze rero dusanga umukobwa wako ni mwiza none wamuzi dufite n'abana barimo bagira urukundo abahungu bawe tugukeye ubu nabo turabafite abigisha gusa abakobwa babo babona mu gihe twagera tebuka wanyuje kandi agasa n'abakobwa abanza nkamushima akangara aka acana asa n'ubwabwiwe kugeza ibigero ikibazo uri umugabo mwiza cyane aho bakiye abantu ibintu zakoze ejo urakoze nawe babaga saa sita z'ijoro mwicaze mu nteko y'abadepite babyumvise nimubambera amashyi ngaho mutambuke muze hano na pare na marene dusenge dusaba umugisha munyemerere dusenge Yesu yavuze ko tuzagera bakatwakira tuzabasaba umugisha twifuza ko umuryango wa Yosefu Imana ibaha wegereje hanyuma dusenge Imana ibaha umugisha Mwami Yesu turagushimira kuko umubyeyi mwiza utugiriye neza ko urutonde kugeza amagingo wari mu ruhande rw'uko n'umugeni nta gikuba cyacitse uhimbaza tugushimiye mwiza wadukoreye tugushimiye ko akazi hagati muri twe iyi misango wayiwe kugeza aho igeze mu mwanya icyubahiro n'ikibi cyawe turabigushimiye uhabwa icyubahiro kandi umuryango watwakiriye umugisha mu buryo bukomeye wagura ingabo zabo abakoze ku butunzi bahabwa umugisha n'Imana kandi umukwe n'umugeni bashobora kurirwa n'imbaraga zitagaragarira amaso y'abantu Imana data batoza Umwana n'Umwuka Wera babe mu ruhande rwabo ubundi ureba umugisha arwanire mu rugo rwabo rushya hatarigari habo hariganize babereke urufatiro muri byose bakugira ubwabo n'umubiri Mwami wacu Kristo Yesu babereke ubwiza ku muntu ufite tubasaba umugisha utagabanije bari mu migambi y'abadayimoni bari mu migambi ya shitani n'izina rya Yesu Kristo kuko kuzatana ku ruhande rwabo bamugisha bagenera abantu bakwizera ube kure n'abazabakomokaho mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu amen. mwe mwakundanye mugahitamo kurushinga tubifurije urugo ruhire tubasabiye umugisha
umwana uyezu yawumanjwe ni mu izina rya Yesu Kristo kandi twizeye amen. Mubyeyi François nagira ngo ku mugaragaro urabizi ko tutabashyingiye nyirabinebwe twabahaye imyambirimo ibuka ko muza kumusaba musaba irembo mwateguye ko umuhungu wanyu muri tatu yamushimiye ko ari umugore umwe itagira intoki icya gatatu ngo ari umugore umwe itagira ku murimo nyuma rero twagira ngo dutangaze ku mugaragaro mubone bifashijemo atwikurura abana bene bigomba n'amaze kutwikurura abana rero tuguhaye umwanya kugira ngo twikurure abana mukomba mu mashyi ababyeyi n'igihe ko wari umukobwa yabaye umugore n'uwari umusore yabaye umugabo. Musome mushiri cyaka wasanga aribwo mu profit kuva mu gitondo ntacyo murafata mumwe nta mubiremewe bamuhereza ututwana mubanyweshe akana kari imbere yawe muhereza umwe hirya mu modoka ntabwo twabikuyemo mu gitondo saa 11 gukwikira isuku ujye mu muri mutangira uhinge nturera amaboko. Cya kabiri kugira ngo ko umukobwa wacu ni mutereka amata ubonye ko mu byo twamuzana cyane cyane kirimo kugira ngo ajye ubona ukuntu ntawuganiza hanyuma uhorere none Claudette ntawenda gushyushya amazi y'umugabo wawe ubu turagutwikuriye tugwa uburenganzira ku mugaragaro ubu wabaye umugore ntabwo ukiri umukobwa wemere kwita ku mugabo ukamushyikiriza amazi ukamujyana muri dushe ukamukarabya ibintu byose wemere kubyikora ko twamaze ubwo burenganzira bw'umuryango hariya hirya harimo byose mu gitondo ubyuke kare saa 11 nturyambere umutekera agatoki urabyumva kare mu modoka karimo ushyiramo agasosi tomate hanyuma umugaburire agubwe neza nta wundi wemere kumutekera n'umugabo wawe kugira ngo rero ko ibigenerwa gutwikurura imbuto ndetse n'ibindi bijyana nabyo byose bihari hirya mu modoka twanze kuko tubipakurura byose birahari ntabwo nagufunikira cyane ko nta kigeze mpfunyikira cyane ko mbizi ko muri umuryango w'imfura kandi twacu turi imfura ibyangombwa byose bijyanye no gutwikurura birihari ari imbabura ari umweyo mu gitondo byuka kubura imbuga byose uko bikurikirana twabizanye Imana ikumugisha. Yego iwacu uyu muhungu uyu yabaye umugabo twaramwirereje ndanabibona iwacu turi abakozi n'ikimenyimenyi akorera igihugu cyane kandi twakorera ubutwari rero afite ubutwari yavukanye nibwo agiye gukomeza ubutwari yagize urabona kuzava ku Kamonyi akagenda akazagera Rutsiro hari intera ndende cyane afite icyo yakurikiye kandi icyo yakurikiye yakibona yego kazi wagereye intero ni yayindi akazi ni akazi kuzinduka ugakora kandi umugore umutetesha neza kumurera buriya muri rusange twebwe turabasanga ubu nkaho yabaye nuko yakabaso kubera ko iso umusize Rutsiro iso umusize ku Kamonyi niyo mubaye umwe rero mugomba kuzuzanya mugomba gufashanya buri kamwe kose uko pasiteri yabahanuye mu rusengero natwe hanyuma rero nagira ngo bababyeyi batereka agakorasi
babona ko tuje turi itsinda rigufa abandi bategereje hari rye bashaka kumenya ibyo twarimo dukora ahangaha. turashima Imana ko Imana itwemereye tukaba tugiye tukimeze neza ishimwe, kandi turashima Imana ko ibirori twari turimo nabyo byagenze neza. Mbere na mbere twabanza twihereza amashyi. Rero Vedaste baticarira munyemerere rero dukubite tubangura muri aka kanya twakiriye umubyeyi ubundi atugezeho ubutumwa. Vedaste kugira ngo bavuze turagira ngo tugeze tubashimire abantu batari bazi aho twari turi hari ikambere batari bavugiwemo kugira ngo urabona aho bacyarima umugabo wifatanyije ndetse n'akintu kimwe tugiye kubita ku gitaramo cyacu kumenyesha abantu twari kumwe hariya hirya amabwiriza byahabereye ubwo duherukana turi mu bukwe bwa Vedaste ndetse na Claudette kugira ngo twari twabashyingiye, ariko kandi nanone umuco wa kinyarwanda cyangwa se twamuhuza wo gutwikurura. rero Vedaste na Claudette turabizi ko muri abakozi kandi turabizi ko mu Rwanda rwo hambere barashyingiraga bakamara iminsi myinshi batarakwirwa bajya gutangaza ku mugaragaro ko Claudette yabaye umugore kandi Vedaste yabaye umugabo. Tubahaye uburenganzira n'ibyo twari muri byariya tubaha uburenganzira turabatwikuriye kugira ngo mu gitondo murusheho kwishaka bategereje gushaka hanyuma mutangire murusheho kwishaka dore mu gihe cyiza cy'impeshyi cyo guhinga ibishyimbo ndetse n'ibindi, hanyuma tubaha uburenganzira ndetse na Claudette n'urugo bamuha uburenganzira kugira ngo yite ku mugabo ko nta wundi muntu wo kumwitaho uretse we wenyine ari nawe ufite izo nshingano. Umuryango mugari umuryango wa Joseph ndagira ngo mbabwire ko nta kindi cyatugenzaga ni uguhereza abantu uburenganzira bwo gukurikirana umurimo. Twabazaniye amasaka ariyo mbuto, twabazaniye rushimishabishanga ariyo suka, twabazaniye imbabura yo gutekeraho uhereye mu gitondo Claudette yite ku mugabo. Vedaste uyu mwanya ni uwawe, ni wowe utumye turi hano aya masaha. Niba wumva hari icyo wavuga naguhereza mikoro ukagira icyo uvuga, kandi niyo cyaba kidahari nta kibazo.
reka basaba gusenga Imana abakiri wabo bakomeze kumwe ariko reka dushime Imana kandi dusenga Imana arangira ngo uyu munsi urangiriye ahangaha ubwitange byose kandi mufashe abadafite ibyo bafite mu biganza tubihuze dushimire Imana dukomere Imana amashyi cyane dukomere Imana amashyi cyane ababyeyi bafite impundu ntimuzibagirwe kubera ko niba hari ikintu cyiza ubukwe buranezeza kandi dushobora kwakira hasi ndetse na ndende Imana n'ibintu n'amashuri ukomeze gusenga rero ibintu bizagenda neza zongera duhure mu gutanga bw'iki n'iki dushima Imana tukavuga Imana yarahabaye yazize Imana turagushimye ko ari wowe wenyine wera tugushimye kuva kwitangira n'ubukwe watangiranye natwe mu nama ibitekerezo bitandukanye wagiye utugira Imana turagushimye dushimiye bene data babanye natwe kuva muri gushinga ugitangira tukaba tugeze aya masaha turi kumwe twese dushima izina ryawe uhabwe icyubahiro ngaho gendana natwe kandi ubane na buri wese utegure imitego y'uwa Satani mu nzira aho bajya amajyepfo abajya mu majyaruguru abajya iburasirazuba n'iburengerazuba kugendana nabo maze tuzahora twese dushimira ryawe amahoro utanga twebwe mwese bwira ikagera imitima yacu no kumenya Imana kandi umugisha w'Imana data Imana n'umwuka wera ugushirane natwe umugisha ubane n'ababyeyi umugisha ujyane n'abana umugisha ujyane n'inshuti n'abavandimwe